Nanone kandi twongeye kubasuhuza, ni Jimmy 250 ugarutse, niwe uri kumwe namwe mu mwanya nk'uyu nguyu. Ndabasuhuza rero mbifuriza ishya n'ihirwe muri byose. Tugarukanye na BF Suma nk'ibisanzwe, nta yandi makuru dufite usibye BF Suma, kuko niyo iri gukora icyo bita ikosora mu buvuzi, cyangwa se mu kubungabunga amagara y'abantu, cyangwa se mu kwita ku buzima bw'abantu. BF Suma rero ni ikigo, nk'uko duhora tubabwira, nk'uko duhora tubasobanurira, gishinzwe kubungabunga ubuzima bw'abantu cyangwa kwita ku buzima bw'abantu, ariko by'umwihariko ku bantu bafite indwara zidakira, cyangwa se indwara zisa nk'aho zabaye karande ku buzima bwabo. Izo ndwara rero harimo nka za kanseri, harimo za diyabete, harimo za asima, harimo ibibyimba mu nda cyangwa se mu mubiri, harimo indwara z'imitsi, harimo gukanyarara k'uruhu, harimo kubona ko umuntu yashaje imburagihe mu gihe kitari igihe, harimo ndetse no kutagira ibihe byiza nk'uko uba warasanzwe umeze mu buzima bwawe bwa buri munsi, ukumva hari impinduka nyinshi zabaye, ukumva umubiri wawe ntabwo ukimeze neza. Mbese tubustinga umubiri, tugakiza n'indwara z'uburyo bumwe cyangwa se ubundi. Rero reka mbakire ku mayange, niko abenshi bajya bavuga, cyangwa se mbabwire muri make kuri BF Suma. BF Suma yatangiye mu 1993, iza kugera hano mu Rwanda ikererewe, ihagera muri 2017, yabanje kunyura ahandi hirya no hino hagiye hatandukanye, aho muzagenda musobanukirwa, muzagenda muhabwa ubusobanuro uburyo kiyajemo, kugeza ubwo twisanga natwe hano mu Rwanda dufite ibigo nk'ibyo bikomeye by'Abanyamerika, bishobora kwita ku buzima bw'abantu, bishobora kubungabunga ubuzima bw'abantu, bagakira indwara barwaye kandi bagakira burundu. Tubibutsa yuko imiti yacu ya BF Suma ikungahaye muri food supplements, ni imiti idashobora kugira ingaruka na zimwe ku buzima bw'umuntu. Rero turayikaze wowe muntu ufite ikibazo cya kanseri. Hari kanseri y'ubwonko, hari kanseri y'ibere, hari kanseri y'inkondo y'umura, hari n'izindi kansa nyinshi z'amoko agiye atandukanye. Ku bantu bafite ikibazo cy'ubuhumekero, bafite za asima, amasenezite, n'ibindi bibazo byinshi bigiye bitandukanye, abo nabo turabafasha. Rero nk'uko tubabwiye, ntabwo BF Suma dufasha umuntu ngo ni uko arwaye ngaraje ngo duhise tumufasha, oya. Turabanza tugakora icyo bita consultation, ari nabyo bita ngo ni full body scanning cyangwa full body check up. Turabanza tukagusuzuma, tukamenya ngo uburwayi ufite buturuka kuki, bwatewe n'iki, ese ukwiriye iyihe miti. Muri ino minsi rero twatanze promosiyo, gupima umuntu cyangwa se kumukorera scan ni amafaranga make cyane, make cyane. Nukenera kuyamenya uramvisitinga inbox cyangwa urandika muri comments, turahari ku bwanyu kugira ngo tugusubize. Tutaravuga byinshi rero, wibutse gukora subscribe, like, share ndetse na comments, kugira ngo buri uko dushyizeho inyigisho runaka cyangwa ubusobanuro runaka kuri BF Suma, uzajya uhita ubasha kugira gute kuba uwa mbere mu guhabwa notification ikubwira yuko Jimmy 250 cyangwa se wenda BF Suma hari icyo baje kugutangariza, hari icyo baje kukumenyesha, hari icyo baje kukugezaho. Hari abantu rero murwaye za diyabete, mu by'ukuri zarabazengereje, abantu murwaye za sugar, ntabwo nzi uburyo kindi bubisobanuremo, ariko uko byagenda kose nimbivuga urabyumva. Ku bantu murwaye za pressure cyangwa se wenda za BP, abantu bafite barwaye za kidney cyangwa se wenda barwaye impyiko, abantu barwaye za asthma, abantu barwaye indwara za prostate, by'umwihariko ku bagabo, ariko prostate ikunze gufata abagabo cyane bari mu myaka hejuru za 45, 50 kuzamuka, ugasanga wenda nk'imyanya yabo yo kwihagarika cyangwa se
yo kugira gute irafunganye cyangwa irazibye, abo turabafasha tukabahereza imiti myiza ibafasha gutuma bongera kuzibuka, bakongera gukoresha ibihimba byabo runaka Imana yabaremanye. Hari abadamu mufite ikibazo cy'ibyimba bituruka ku kubarwa cyangwa se wenda bituruka mu gukoresha za onap. Ibyo nabyo abenshi bakunze kugira ibi bibazo by'indwara z'ibibyimba, ukumva ngo uzajya kubarwa mu Burayi, uzajya kubarwa muri Amerika n'ahandi n'ahandi kugira ngo ukire. Twebwe rero turabamenyesha yuko mu buvuzi bwacu cyangwa se mu buhanga bwacu ntabwo ari ngombwa ko tukubaga, ni ukuza tukagukorera scan tukamenya ikibazo ufite, tukamenya ngo cyaturutse kuki, tukaguhereza imiti ikwiranye n'uburwayi ufite kandi ugakira burundu bitagombereye yuko ubagwa. Ku bantu mufite kanseri nabo ntabwo ari ngombwa ngo tukubage, hoya twe ntabwo tubaga, ntabwo dukora operation cyangwa se wenda operation, ahubwo turabasha kuvura umuntu dukoresheje imiti yacu bwite ifite umwimerere yagiye ikomoka mu bihugu bigiye bitandukanye biri hirya no hino ariko cyane cyane muri Amerika. Rero BF Soman ikigo cya buri muntu wese ufite umuhati ushaka gukiza ubuzima bwe, ku bantu mufite ikibazo cy'indwara z'imitsi, ku bantu bafite ikibazo cyo guhinamira na wenda nk'amano, yaba ari amano y'intoki cyangwa se wenda yo ku kirenge, ndetse n'abandi mufite ikibazo cy'ubumuga bugiye butandukanye bwaturutse ku mpamvu zitazwi cyangwa na mubwanyu mutazi, abo bose turabafasha tukabavura kandi neza mu buryo bwihuse bagakira indwara. Tuguhaye rero ikaze muri BF Soma, watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0789875799. Ushobora no kuduhamagara kuri 0763 6969522. Tukagufasha. Uramutse wifuza ubundi busobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero tuguhaye, ariko by'umwihariko dufasha abantu bafite ikibazo cy'uburwayi bukomeye babona ko bisa nk'aho bwabaye karansi. Yego, abo ni bo twitaho cyane. Ku muntu uzutubwira nti ngewe nagiye mu bitaro bye bitandukanye, nagiye za Murago, nako nagiye za CHK, nagiye za Faisal, nagiye za hehe na hehe, dore imiti ngiye indwaye za kanseri ariko ndabona ntacyo biri gutanga, ndwaye wenda igifu cyanze gukira, nagiye kwipimisha, nagiye kwivuza hirya no hino biranga, none mumfashe iki? Mbese dushaka abantu baza bafite igihamya cy'uko barwaye kugira ngo ejo nibanakira bazatange ubuhamya bavuga yuko BF Soma yababereye igisubizo. Abo nibo twakira rero akenshi, nibo tuba dukeneye cyane kugira ngo turusheho gukora serivisi yujuje ubuziranenge kandi kugira ngo buri muntu wese ajye abasha gutanga ubuhamya bw'ibyo yakorewe. Ngayo nguko rero mwari kumwe nanjye, ariko wibuke gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo buri ko tugize icyo dushyiraho ujye ubasha guhita ukibona, ubashe guhabwa amakuru ku gihe. Uramutse wifuza kuba umunyamuryango wa BF Soma waduhamagara kuri ya nimero. Uramutse wifuza kuza kwivuza muri BF Soma waduhamagara kuri ya nimero. Tugiye no kuyishyiraho kuri description muri buza kuyibona, kugira ngo wowe wifuza kuduhamagara cyangwa wifuza kutwandikira dusobanuza byinshi kubwira indwara runaka ufite tugufashe. Abantu bafite ikibazo cyo kutabyara, abantu bafite ikibazo cyo kuba badakora umurimo wabo neza mu ngo, abantu bafite n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, wowe duhamagare cyangwa utwandikire utubaze buri kimwe cyose ku buzima bwawe, tuguhe ubusobanuro, tukwiteho, tukuvure ukire, nawe uzatanga ubuhamya uvuga yuko wakize. Sawa sawa, komeza.